Yani bakamayacağız. Bir de mermez. Bahemeydi. Emeydi konuram baba mı bu şişe? Feye ngo yaramubujije. Fe fe yabujije Hemed kugira icyo avuga mbere ya match ngo adatsindisha ikipe. Ndasa. Nibyo. Kiyovu Sport. Hemed ni wakoreyemo. Emedi ngo bamubujije kuvuga. Emedi mupfumu yaramubujije makuru ndayafite. Emedi ararwaye. Namugerageje akiri oya. Ararwaye. Uze kureka ka celebrity intsinzi. Araza kuba ari akagwa afite umutwe. Utameze neza. Ya. Niyo mama tariguza ku marati. Ntabwo turi mubona asa. Oya nta hantu hari radio haba televiziyo yigeze vuga. Protocole ariko kubona asara biragoye. Ariko Emedi buri gihe hari match hari nubundi yigeze gusarura kandi ari match ikomeye. Sinzi ukuntu byagenze. Kuri match zikomeye Emedi no kumubaza niba nta kuntu akorana na mwarimu. Abakundi by'abarimu. Oya byasaze. Byakomeye. Byakomeye. Niko. Abarimu barakina. Urabizi nawe. Abantu n'abayobozi muri rusange. Tike ziracyahari kuko ejo nimugoroba abantu bari bafite impungenge ko tikeza bitanu zishobora gushira kare. Zirahari tike. N'iz'icumi zirahari hamwe hatwikiriye. Zirahari, zirahari. Ubu ni nkanda kanyeri 9-3 urwego nkakurishyira inzira. Ishatse ishobora kwanga bitewe n'abantu benshi babaragura. Kwa kundi connection yawe. Nagakomeza ahanini. Nagakomeza kugerageza ibyiza no kuyigura kare. Yego. Kare rero kugira ngo turi umushyitsi. Abantu bavuga ndabona bakoze ngo uwo ni indi. Ngo ni indi uje mu mwanya wa Hemedi. Abantu bazi Hemedi. Ibwira ni indi. Azasimburwa. Azasaza. Arimo aragrooming abana bato bazamusimbura. Cyane. Ni gute ushaje atarongoye. Uzamugumuriza n'iki ni kibazo. Ariko nzwi ku mazina ya Salami. Salam. Prince Salam. Kiyovu Sport yiteguye gute no mukino. Merci Kiyovu. Twiteguye uramukino nkuko dusanze twitegura Rayon Sport niko tuyiteguye kuba hano barimo banyereka bakwereka ikipe yabagize umugore muri ya myaka ya kera ariko hari mbere iyo ni era ya mbere era ya Juvenal kuva 2014 kugeza 2019 mwari abagore tuvuge era ya Juvenal ni Juvenal era ya Juvenal guhera Juvenal ahageze yego Oya mwarayi ngo tujye twabwa natwe cyagiye muvara yaje arayitsinda pakagiye none se imyaka 7 muvara babwire babwire 7 ndabizi ndamutse inzira imwe yamutse inzira yo gusa aravuga ati nizongera kunsi pakagiye yarayitse umukinyi yarayitse yera ya Juve ya muvara yatsinzwe rimwe na Rayon mu myaka 7 irarangiye imyaka 7 gusa ubwo urumva ariko nayo yarabakubise siko mu mikino nka 15 mwatsinzemo yabatsinzemo nk'ishoro 11 ni nyinshi cyagiye hagati ya 2018 na 2021 ok rero se mu myaka 7 yarimo match zingahe ari na retour si 14 bago turi mu match 14 muri iyo myaka 7 mu match 14 kandi ubwo habagabo n'igikombe cy'igihugu cyarakiriye ahubwo zino kipe zigira buri kipe yose igira igihe cyayo ikagira wani y'imyaka nk'icumi n'ahantu hose rival overtake Bose buno Real niri gutsinda Barca. Hari gihe Barca atsinze Real. Paka tugira tubivamo. Real iga kibivamo. Ngiye mfana Barca. Ubwo buhagaze butero muri Kiyovu ubu ngubu. Ubwo buba. Cyangwa morale. Igipimo cy'ubwoba. Cyangwa morale. Ariko Mohamed Ali yaragiye gukina na niba ni Croatia. Bamupima igipimo cy'ubwoba. Iyi match yagiye ku rundi rwego uzi ko umuntu bita Yeme. Agiye no kuza njye namubwiye dukuze muri kunyirukana ngo muvuge icara Ati ndi gutitira n'iminsi yose ishize
afite ngowe dore ubwowe ya nubwowe buri ubwowe kare ariko wabonye ubwowe Juvenali nawe Juvenali umubwira uti ibintu amenyereje abantu uyu munsi ntibihagarare yes ibintu amenyereje uyu munsi abayovu nta gikombe yabahaye ariko atrisa ari ikintu kimwe yabakoreye cyane kubicira umwanzi kumukosora kumutobanga akamukora ibyashoboka end of era era irarangira uyu munsi kuyobora kivuga ni leyo eh ni nganzo cyo niwe wambira kandi kuri ntabwo arapere abantu uko babyica ariko ni meho arapere ubwo izafata mu police bakore umutekano twe dufite abaturage eh twe dufite abaturage aya police na ejo bundi mugira mu cyano dufaranga Selemani uko Selemani kasure ngo mwarakoranye mwakiranye football ramoye yego ndamuzi atuzuzi utubwire kuki hahindutse iki muri cyo Uzi Kiyovu. Ndayizi. Natangiye kuri Kiyovu ari bizagwa yarandura njyana. Agendaga muri Nagaribizi. Taxi ya Kiyovu. Yabwo yatangiye kureba Kiyovu njyanwa wamfasha akaboko n'ibizagwa yarandura. Ndamusubiza ari mu Bwongereza. Watuma tuyibaza muri no minsi Kiyovu. Aya muri no myaka wenda mike nk'ibiri tatatu ishize ujyanjije n'imyaka ishize muri nk'abakunzi ba Kiyovu umuntu harahindutse iki? Hahindutse ibintu byinshi cyane. Dashimira byimazeyo Ghana president Mvukiye Juvenal abavumura mwemeje urashimira umuntu wewe nyandi kuvuga ariko president wacu ibyo yavuga byose arazi ko tumukunda kandi tumuri inyuma nawe yavu muri inyuma mwabisiranyije ko face to face kuri inspector azigere mutsinda niyo mpamvu na Alena atanga interview yaravuze Je vous garantis que on va gagner contre un sport. Yarabivuze. Je vous dis dukoye imitozo yo. Kuri match iyi. Kuri match yarabivuze. Mutoza. Yara garantie yishyizeho. Ntangaje bati ngo match ngo turaza ngo turitegoya. Ko na hari ingingo. Ntangaje bafade karari cyo abafana baze batikandagira. Umva umuntu utegemeye kubafana. Umva arashaka ngo baze batikandagira. Hari uwo yabakuruye. Umva arashaka nyine publique byibure mufashe muri match. Ko mu kibuga ndayirusha ni nka derby ya Espanyol na Barcelona si buno mutsinze match muri zirindwi mutsinze eshatu urumviye match koko derby ya Real na Chivu rageranya na Espanyol na cyakoreye mu kibuga oya mu kibuga ni kimeze ariko 18 kuri 18 ngiye ndi kubuza head to head hagati yanjye na Real bibiri bya champion head to head yanjye na Real kubita no bundi arasigara mabiri yabikinyuranyo gusa iramutse ayizigari kaza bakanganya champion irajya namutanga champion kuri 18 kare abantu ba champion ari Real Sport ngiye ni Biri fani kabisa. Ariko ni batsinda uyu munsi. Abagiye mama nota menshi cyane. Amara arashya uyu munsi. Asemeye mu gice. Eme waje no muri studio ko abantu bagushaka. Barimo baravuga ati tushaka Eme. Byaro munyi. Yena koze combined. 11 ya Kiyovu na Rio. Cyumwe. Nakoze combined. Bavanye bavanze. Abari bari kuza muri babiri. Wabikoze n'umure. Abo ni bige nabonye umwe. Umuyovu. Wabonye umwe. Urumva ko turagenekereje. Kuri kombinezo ya Combined level uko zikipe zose no duteranije kuri bina tekeke kwishyizemo abari umutoza n'umukinnyi ari barengeje no bora yari abura mu mwanya na arimo mubona koze ese bana na abura mu mwanya unana seruka gukina unana utagirangiza match yo ntabwo namubara umuntu ari mu mwanya ari kwicara ariko nta match ararangiza wose sinabye atabara rwose poro wera bamushyize banyemeje no mukinnyi yo yagize muri mo Mercato wenyine mbirizi ni yajyamo Oya, mwanya abedi cyangwa abedi. Abedi na kuya baramurusha. Eh, abedi na kuya baramurusha. Reka reka reka. Havamo forward. Hari cyangwa bakese bahuye forward. Buriza kina kanga. Oya, we mushaki. Aya, oya we mushaki. Kuko ni forward. Forward. Kaba mujyanye na wandi w'ihinga w'umunyeshuri Thomas. Ese pece na obedi bose bararusha mbiriza. Baramurusha. Nimo kugiranya obedi na pece. Reba, kimwe barusha obedi. Cyangwa igare ni mudo. Abedi. Abedi na match zose za derby za Real Madrid. Tugire 11 bavanze. Uko wabipanga. Ni zamu kimenye Eve. Kabiri nago mushimo nago bizinariki kabisa kuri guhavuga ari mu kiburana kabiri didiye meze neza nago amera neza mbere ariko binago ariko murusha bitego ararusha bitego ariko se ni bari zini se ni bari zini forme
Goal contribution amurusha. Goal contribution. Aho twaharenze. Aho ya. Defense na sana na wo. Sele mugafite assisting hesha. Usawenda na yirenge. Yirenge yose. Gatatu. Kanavaro se muri yabanza. Yabanza twagiye imbere. Butatu butagatifu babanza. Muri Arsenal rero akandagira. Inde wajya butagatifu. Samuel Samuel Romagaro mu kipe cy'u Burundi ni yake. Ntabwo n'ese wacu ni abamaga ni bamagarwa. Twebwe ni bamagarwa. Ntabwo barahamagarwa. Emabre na Natsiri. Ariko baramurusha. Emabre Natsiri. Bari hejuru. Baramurusha, baramurusha. Mbyane ni bose batatu. Wateruka bashira muri rege. Bose bahita bakina. Bose master. Bose bashira Frodor Mopira. Tuvuge buno forume zabo oya forume ubwo ni uhagaze neza kuri 3 mu gihugu hose ahubwo umutoza atamamaga be national cyari mu kigo ari ubugamba nagahamagarwa okay kandi bahamagaye bahari arahari biadarahari niyo mpamvu ro onana ndiwe mubara yada makuru mfite ashaka kuba dahari okay ashaka kuba 18 akwenda 11 ashaka kutabanza amagasimbora reka tubire ariko nashaka nabahari witwa picumu w'umugome ari bambe kutinyo w'umucuyi uriya we anagonga n'umukinyi akomeza yahuranye yigendera wa wa prefera kutinyo ngene na prefera okay atake subwo batari Paul Weller ni kutinyo ndo Paul Weller ni we wenyine wakukuza byembe ni we wenyine wasunutse mu ikipe muri na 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 yakina nawe hafi no kagera none se arakina nande na umukinyi kandi na nta match kuvengera mu Rwanda nta match n'arabira arakina ndabye ndabye ndamwemera wemera umuntu utarakina match ngo arinze mu Rwanda no ndabona na Paul Weller ko bwatara ubona ko arakina match na mace nini arara niye je guheruka yirutse ku minota 4 niba ingahe yivuye umutsana nariyunga ngo nabareyo abareyo bariyunga nawo na Chrono Mons bitagaragara basha twa shapa kintu utagaragara gusona nde wanyu ni bari rande mumenye ko genemera hari ingingo nabanye nawe muri mukura mureba yaranyemeje pe reka tubaza kubireba uyu munsi barahuye ariko oya ni nawe prefer barahuye Sport ya riyadi ngo afite imvune ntago ari muri group Nurudi erega si wenyu ufite akuri ari ndo frere ari kwari cyo ufite abakiri wa ntacho bazo kandi ari ntacho dutwaye aratahaye bayo turi kuvuga kandi bizwi neza ko afite imvune bashobora ngo gufuruswe ngo bakine hari mu bongo bumbirize twavugaga hari yo bonana nta bafite imvune nabo sana braise nabo braise ari kwishara braise ari kwishara nuko baramuteje na bari muri group baramutekereje braise ari muri group kuko n'umutoza aranamuvuze we na onana ngo ntuze gutongurwa basha kino match we sakune byirizegera bashire oya dushimire president Juvenal magnifique wo yakaza na dribble kagira cyo naramupinze ubonye mutashwa yo yabantu umuntu kuri ubu zamira uruhara kutanga prince atubwire aho yevu bari mu biki iyo video nabanze yishyira oya dukubura se oya byo gukubura tubigarukaho hari indi Naisha kuri YouTube manje. Nishake twedushimira KNDM Sports. Utubwire ibya byanyu. Yidushireho tuyibone tushimire KNDM Sports dukara muzi bikoresho bya sport. Bambaye ni jezi cyo kugira ngo. Nina harimo mind games urumva nago ari ibintu byo gutindaho. Yego muri yese. Ne turi kubona. Niyi. Urabona? Ibintu abayovu bateze mu muhanda je muri stade. Ni bose. Do. Nasije kana ko arumwe. Ya no mfana wa rayo. Uri kukura. Uri mu bikura. Wasanga no bihateza ko bakaba bari bakura. Do. Pa. Shwanya. Nasije kana ko ari. Uko uri amuntu nta nubwo bagira. Uri babiteretse. Ya Britari. Umuntu atinyuka kumenya ibintu. Yose biri mu nzira agomba kubimena. Nasije. None se ni bikira mwashize mu muhanda. None se atari amavazi. Eh? Uratara. Haranise. Amavazi sari mwese. Oya ariko nago mbona ariko none kivure. Nese mbonera avazi ari emenye. Uyu mure yose uri ku umuzi gute kare umure wasanga rushinzwe. Nuko vore mutayumva. Hayo mvuga ati ibintu abayovu ba teze wa. None se babwiye ni score bayo. Wasanga rabareyo babiteretse bagashaka no kubyimenera. Eh. Yerekana ko arabaye babiteze. Nese yerekana ko umuntu wabaye jezi iki cyangwa na jezi ya muna ya niki ari video igaragaza ababishyizemo. Cyo kibazo. Aya mavazi ko ari kuyamenera wa mugani.
Ese amavazera yasinze wano. Wasinze nubo bishize mu nzira. None se wasinze nubo bikuraho. None se ndo bihashize muri kare. Se murasinze yafata ibintu. Ndo bihashize. Ndo bihashize. Bana vuga ko ari abayovu. Abivuga se ubwo nubo nakora icyatsi burabe. Uramwizeza. Yewe nubo nakora icyatsi. Ko ari icyatsi ubwo na. Ari cyatsi ariko se uburu ari nabona. Uje kwa ko ni ko ni biti biraza kumva. Ariko nubo ari icyatsi ko byaba. Oya nge nibaza ni cyerekana ko ari ari abayovu babihashije noneho ibaje koko ije byose none bakariza abana mu filima urana tari filimi bari gukina yezanye n'umuntu n'umukameraman nge nago mbyere esamuga ko yezanye n'umukameraman urumva tari mizansen se nago akina umukameraman ni telefone akazi mizansen ira ifata video yari telefone oya hari umukameraman kameraman arahari n'ufata video wa muri wa telefone n'uri gufata ibindi byose amafashe n'uwo muntu wundi urimo uwo nguwo wundi turi kubona none se ashaka bako barebe baje bakabyashira bakanabihakura babyitira kiyo biri kwashimye anje nyinshi harimo mind games nyinshi kandi cyane ariko ibi ngibi ntabwo ngiye nabi agaciro se zishize sinagwa pere yafunze stade amasaha 48 hafi 40 sinayitsinze se wayitewe nayirusha ubisaka rero mu kibuga nibi yanika gukana se cyo wafunze stade Arabo mushokora mwashizeho daso mwashizeho n'injoro ariko igakurindwa birumvikana ahako nta muntu abushokora tize wenda abantu bakora tize kwa gatano mu gitondo baremerewe nta nine kwirinda ntago bivuze ngo festival irafunguwe meze festival cyo gushaka ko ifunguwe festival ashaka gushaka gukora ikintu mu festival mate ya zata turi sase nine le sport festival yayo ubu bashatse kujyamo mwabiyemerera biremewe se Yiremewe ko yana gusimeze. Visiting team. Ni umunsi wa match. Visiting team. Amasaha ya match. Amasaha arazi. Amasaha ya match. Ushuko ari saa n'igice mbere ya match. Ni saa n'igice mbere ya match. Ni cyo n'icyo tubona iburayi visiting ziteguye ni n'igezi n'iki kare cyane. Kare byaje. Ni saa n'igice. Before 2 hours. Ni saa ni oya hoko ni saa n'igice. We count down ya match ndabizi. Kimeze yagera kare amasaha 2 aba 3. Aya ni saa n'igice isaha n'igice nibyo byanditse amategeko y'umubiri ni saa n'igice itegeko nicyo rivuga none se ubundi ikibazo ni iki amasaha baje ntimubavuze nta kibazo ariko mubavuze barabohereza iki nicyo mbaza uzajya mu bukwe umuntu yateguye ugereyo mbere n'abantu bataragira gute batarambara ngo bazengo reception saa 10 n'ebyiri uzindutse baragusubizayo banaguzaho nagwatsinduka waba ufite ikibazo ibaze kujya muri reception saa 7 bakubwiye ko ari saa 11 kuri invitation abafana bari ngo barashaka kuvuga nibaze turabakira hano hagire umufana wari uzamuka hano mu ijambo baba ngo twatumye abayo bakiva gusa nibaze nabo bareyo barimo gushyingura abantu tuvugana twari twumvikanye ko n'abareyo bari buze bari hese ubwo bitoranya bakazana sinzi ukuntu rero abayovu babaciye muri bumwe baraza niba ari bo bari ugakire mwabuze umurebe uyamenye babuze pe stade mu ifungo ya kare cyangwa bari bafite amakuru ko emahari bafite ubwoba twatishwe na emahari ariko muva mutaramu ari ikintu kindi turi kubasaba mwashyizeho ibiciro biri bijyanye na match ntimwifuje kandi mwubahishije umupira barifuje ntabwo ari bice abareyo kuko kimushaka kugira bo bamenyera ibyaha n'ibyo kubuza n'uburenganzira n'abareyo babo batishoboye barimo iki kintu mwagikoze neza igisigaye mufungure stade hakiri kare kuri gahunda stade ari samwe nicyo gifuza gufungura samwe nicyo abantu bagira baramwicara ry'iki twe dufite gitego hoteli irabihari seriva abantu okay niba ko kihari ariko kare kuri kenisi umva ahubwo abo bariyo nibari umuntu atubwiye ngo ari amavaze ni protected bashyizeho bashushanya bya ibibuga bya tenisi izajya ikinirwa mu mihanda hari ni ku gahanda ko kuri VIP kuri muri kabiri none barimo kubimenya none babimenye ngo ni protected bashyizeho bashushanya bya ibibuga bya tenisi izakinirwa ibyo ni twabonaga abantu mu z'abakina ibyo ni nyakubahwa minisita akinaga bya ni protected barabareye bahise babimenya ahubwo bashake bari abantu bose babiri ari kwiceka amabinga uriya muntu yavuye mu byara nasiri umwungirire ni nasiri w'umuyobo ariko apana nasiri w'umunyamakuru nasiri arahuze twari twumvikanye ko prince azana n'umureyo nasiri arahuze bashobora kugira ngo twahenganye twasiri umuntu umwe kandi
Kawaya. Yama no sinzaye nabo se naba yuva bari yo nibake. Nsarumure uri hafa hangaze. Nsarumure abarezi bari mu kazi. Na muri waza nta kibazo naza ta ko nayine ni bari kuvuga. Ubusa ko bahaye ariko batazi. Twamwingize ngo azavuge. Kuri reyo ubu mufana kurushukuru umunyamakuru turakuza. Ntacyo naza. Oya none yakwepye. Murutanga igitekerezo. Aha. Gose turi kubona ubwo kaka. Ubwo ufite ubwo. Icara nakibazo. Eh. Uvuga ngo uyu ni umugambi mwapanze kuva kare. Muretse gato, muretse gato. Kugira ngo muvuge urumba kurumba Karenzi aravuga ati reyo bagomba kwica. Regis ati Karenzi afanari. Karenzi no mureyo. Urakorana. Ni umureyo na bari. Muretse gato nge turakorana ndamuzwe. Ako ni umureyo. Ni umureyo nyine ndabizi. Urajijinga nyine. Muretse gato, muretse gato. Dukuze ni umuntu nguri kugerageza gukora operasiyo ngo zo kwica manche nge navuze ni reka bureke buretse gato ah ah umbase umbase umbwire buretse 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 aho zo dukuze yakwica manche umbwire ndavugisha ukuri kose iyi video ngiye nayibonye bwa mbere nayihawe n'umuntu twa Karibusha muri Kiyovu Sport urumva caption none ntago nibuze kuyivuga icyo ari cyo niyo mpamvu kubihuza ariko ariko audio uri umuntu arabikora avugamo avuga amagambo nyine arayavuga kuyavuga avuga ngo ibintu ngo bateze ntago avugwa biteze arinde sibyo ntago avugwa biteze arinde kuko n'abayovu bayibonye bwa mbere n'ikindi gushaka kumvisha biri kuvuga ko ngo baketse ko arabare ari arabare yo ngo babiteze ibyo bintu niyo mpamvu kubihenge ukavuga ngo nabare babikoze ibintu ariko dukuza arabisobanuye urya biri ibintu biri mu marembo ya stade wabonye se tennis buretse gato ya bintu niyo mpamvu nashaka no ngo umuntu urubize kubyitira ngo nibyo ngo nabayovu babikoze ngo cyangwa bareyo nta etiquette nimwe byerekana nta kintu kimeze nchinje urumva oya kandi mwari muri confirma ngo bareyo ngo binyanza ngo baje kumenagura ibintu oya uyu ngo ayise bisobanura ni arabisobanura gute ari mu muryango reba imeni gate avuze bya tennis ariko reka mwereke buretse gato buretse gatoya twese tuze stade ya Kigali reka dusobanure abantu birasobanutse aya ni amarembo manini kare buretse hano namwe batereka bya bintu bibuza abantu kugira ngo binjire mu mutekano mu marembo ya stade mwese murahanze sibyo hano uyu mutipe ari kujugunya bino biti ni handi hari akayira kazamuka kazenguruka abanyamakuru binjirira ibintu byari bifunze rero ngo byo gukina tennis muvuge ngo ni ibi cyo gukina tennis uri kuvuga ngo nibicyo yava oya ejo hari cyo bita load tennis jite kubwira tennis cyaba ejo hanyuma se nimba byavuye ni mugoroba bati turi kwitegura match kibazo ni iki ntanubwo tunabazi nyine ese bara nibandi eme igihari bara nibandi uki mukunyuza na match yaba umuyovu yaba umurewe jite nimba ndikuvuga ko kimenye muri kubihenge kugira ngo oya wose muri nyanza ngo babimenaguye wabikoze na wabihuje wabikoze yabihuje na match ariko wako bikoze wese yakoze ikindi kintu cyerekana ko urumva ibintu bitangaje Nyanza hahiye buretse gato Nyanza hashya ni bisanzwe Nyanza buriya ntuzanahagiranye n'ahandi hantu hari hariye hari ni bwanga urumva Karenzi agira ati umutaramu yambwiye ati agomba kutujoininga ndavuga ni se balance y'umuriri arambwiye ati namubwiye sinzi nimba muzana kare siko bimeze se koko nese niwe wari kumutumira niwe wari gutumira umurewe wazana siko wakiriye match gese nari gutumira nese hano riga ni mu rugo iwacu tutumira kuza hano wowe ntawe wabyanga abari ujyana babaje bavuze sete turi limite kuba twaje nawe kubona emile abari ese njya nkunda kubona ko usanzwe umuzi wakiriye match ko ushaka uwo wazana niyo mvuye muri cyo mwaro waje gusubirayo nkunda match nta munsi yari hano muri studio ndakubwira wowe ntago bizi ko umuntu wakiriye match ari we ushaka umuntu uza kuza niwe utumira umuntu muri studio niwe baza cyane barazana kuko bafite match ya police na Kigali niwe ushaka Nshimiye Joseph bakaza none si yatamubonye bigenda bite yatamubonye anaza wenyine akabivuga akavuga ibiciro uko bimeze barafungura rya stade nese ibiciro umusaza ntarabisoza yabisoje arimo kutubwira ko gahunda yinjira ko hari ikibazo cy'ikiciro aka kanya mari nk'umunyamakuru ukeneye balance ntabwo nyivugira
kandi nawe yikunda kuvuga yivugira nimba nawe yikunda na kandi yikunda kujya tayivugira oya si cyaha kuvuga iki cyose nyivugira ndu munyamakuru kandi ndavira oya ndabanyamakuru atazi munyamakuru ndabihakanye buja kandi ndavira kuberekeza barakarabye umva nje muntu ndabwirana ni napuga sanga niyo ndabwirira ibintu byose nakazo kirimo kuvuga iki kuri makuru bitewe hari giye kumukura ndabahindura nkashyira mwa kubufana bose ntabeshye hari giye match nkacyagiye nkamukuri yo gutwara icyamahoro nari hari ahantu byageze nsa nkuhindutse nubwo umunyamakuru bikora bikanahura ariko hari igihe byageze birumvikana byivuze biba byiza umuntu akagerageza kubalance ibintu ntabwo nshaka gutumira umuntu umwe navuganye na Nasiro mubaze ndamubwira ni mushaka umuntu w'umureyo muzana kuko nari mbonye Badru anahunda mace aribo bagiye kuri Radio Rwanda nabwo na mushake umuntu w'umureyo bazana yabwiye ngo yamushatse yabwiye gahunda yamukoshaga no kuri jongo ibyose na mushake oya nangi na siriya no kuvuga ya arizo na message bari kwandika bavuga bati kuki nyine muduheza am please none bari kuvuga kuri match kandi bazi ko abafite ambassaderi oya ambassaderi sine bari cyangwa ishara ambassaderi nango nimba duhera ku munsi wa mbere tuvuga ngo bizagaruka nango nimba ari cyara ambassaderi batatu muri iki kiganiro baciyovu na Juvenal harimo kubera atsinze byanze kubare yera mugaraguye muri icyo gihe cyose abavuga ngo ndeguye bakavuga ati yego rwose ureguye ihute ndiyo cyo nashaka nuko uza kumvisha abantu ko twatumiye umuntu umwe rwose n'ubu harafunguye umureyo wumva ari tayari umeze ariko kuri reyo ntibizabe ko waza umuntu muri Rayon Sports gusa hatarimo balance y'undi muntu w'ikipe rodazaza natwemera ntabwo bizamubura none se kuko uburenganzira ufite ubwo burenganzira wahamagaye umuntu wese mirongo itatu y'imuhe uracyafite isaha naze we mwibwire nta kibazo ariyo twavuganye ariko atubwiye ko ari bizi niwo buryo bwo kudukwepa yari ahari pe yari ahari ashobora kuba yamenya amakuru ariko se ubwo urumva yatuma twe tutiyizira ubwo nyine afite ibyamubujije nta n'ikibazo turahari turaganiraho uyati twinjiye muri match aho tubwire Vincent ngo iyakire Vincent w'umuntu kombaye ndumvise ko yasa n'abantu bariyo w'igikongoro nawe sindashidikanya niba ari umuriro w'ukuri cyangwa ari ukuri ni ibisanzwe nta kikintu mbonye bavuga ko batatu aravuga ko ngo muri bane batatu na mbirizi yakina nagakina nako arakina arakina byaba byiza kimwe ntabwo umeze neza nta kibazo kimugane nibutse impamvu Rayinapu ya Rayon Sports hose urayihisha babaye batatu urayihisha bavanze urayihisha bavuga bavanze nabaze nkubwira ngo impamvu ntari ndi kwemerera na Napoli uri gupanga turagendera kuri statistike si muri champions turi kurebera tujye kuri statistike turebe nde niba ari umuzamu tuve mu kimenya afite statistike zimeze gutya we nta muzamu ugira ubanzamo abantu nawe we niyo urahindura umuzamu wawe we kirahari umuzamu wanjye se kuki ataba kimenyeza we yandi kuvuga ati reyo ahunga mpamvu twawe nta muzamu kuki nyine kuvuga ngo nta muzamu ngira mbanzamo kimwe mu muzamu kipe y'igihugu kandi ndi kugana nk'umuntu nk'umureyo oya ari kukugariza nk'umureyo byangora ganiriza muri yo munyamakuru nabishyize ku byagira bikajya binci umureyo uri kuza umupira n'umunyamakuru ukurikira umupira ama ikipe yombi uko sindi mwize kubogama njya ku cyo bavugaga no kubona sindi mwize hari gishoboka burya nabara abapunditi barabogama ariwe twemera ikipe ufana urayibogamira iteka rero turi ku wa gatanu ubogama nibibaho turi ku wa gatanu ni ikirori cya saa kumi n'ebyiri mukavuga ngo saa munani n'igice hari ikintu kenesi yakoze ubushize abatsinda nibura abantu ntibishwe n'inzara baje icyo kintu abayovu muze kwihangana kibuhe pe
umuntu aze kuza ngo izari mukubitire muri stade yaje kare yirinda akavuyo ko kwinjira mwe mwafunguye kugihe uhagira yicare ushaka icyanwa arya akira amarembo yose arafunguye amarembo yose arafunguye yego saa munani n'igice rwose biba byo abantu baje kugera saa kumi ngo batangire kubyiganiraho match batangira aje gufungura stade niko aha wari ukuriye na pugeni ushaka ko tugira icyo tuganira combined yes mwahereye kuri Sero Mugonetsi na Junior bakomparise zo statistique bimeze bite buretse gato nico bagenderaho niyo mambo nanga niyo mambo akanya Jadon Sancho amusize mu kipe kugira ngo yero kwameze currently abakina statistique nije no kukubwira umwe yego afisa cyo na masine nibara uwa mudusubije nyuma ko magwire yagiye ko magwire yagiye none se ndumuru sha statistique Je suis un peu plus de temps. Ubwo ushyizemo Junior urabyemera na bwo kuguseka uri kwisetsa kwiteza amezi n'amezi kabansetse wowe nti baguseka kuri gatatu ndemera Canavaro mu mutima defense ndemera umuntu bitatsiye n'umuntu bitatsiye nza Samuel ndize mutima defense cyere n'umuntu bitatsiye Samuel wowe wakora mu imamo yego urumva hagati ndemera ko umuntu bita Pitu ndemera umuntu ta bed ndemera n'umuntu twa mbirizi batatu b'imbere uruhande rumwe ndemera Onana urundi Paul Were umwataka Sekisamba amini mugenzi n'umugenzi Sekisamba afite gobe ne kuki mukuyemo urandashyiramo umugenzi wayavuze statistique yaje no kuruhande dushyiramo Sekisamba nacyo bitwara nabyemve ngemve afite bibiri afashe special bashina poste zimwe ndagacira ku Rwanda kandi babanzamo bose ndabyibuka none haza kunyura araca ku Rwanda ndumva utabyibuka ariko arimo araca ku Rwanda baratse bete gato byemve akiriye poste afite statistique iyo match yatangiye buretse iyo match yatangiye na Sekisamba arimo bivuge kuri mikoro Je veux dire, ni chose zinga ku ruhande muri cyo. Nimba rico nk'icyo kare mwaze mwanga ko mbiriza zije mu kibuga ngo ntagakina gatandatu urumva? Oya, turabashyiraho basanzwe bakina bakinnyi. Nimba rico nk'icyo none wose asubwe mugenzi ko musize ku rumwe. Ese kisaba akina? Akina kuri point. Hanyuma se mugenzi. Na mugenzi akina nk'umwataka. Oya, oya. Abateka babiri barakina. Uca nago. Ubwa mbere se. Wa sisema cyo frak. Ubwa mbere se yonye. Iyo zimpamvu cyo. Sisema cyo. Gina bane batatu batatu ngewe. Akwisuka mu nsetsa. Nese nago murabona chip ikina na yisha wing. Je suis un peu plus de temps. Abantu bateze no kubyibeshya ubwira abantu ngo ndamaze gusubira ngo barana barana kwado barwaye mwihorere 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 cyo mugenda giye kugenda ngo musezerere nawe giye kumwanya wawe prince ariko tubwire magambo musezera ko igihugunje bimeze bite mace yo ashura mize play panze urimo aseseka mu bakinyi 12 ntago bakina bishoboka 11 bakina tubwire score ngo yamaze kumenyekana mu biryo gwari Eh, score ngo yamenyekanye. Ubuje ngo murayizi ko imatch iri burangira. Bago mu buryo bwemeye kugira score mu marangi. Nanzo ko ihapa. Ibindi ndavuga. Ndavuga rezilita. Imatch iraza kurangira. Rezilita za match. Yego. Saza kisa kuri gye score. Eh prediction. Mu yo gaza prediction. Oya ntabwo ari prediction. Ubaza uko match iri burangira. Bora barabizi. Tayari. Babigwe niki? Ngo batangarije. Ngora umunyagine ufite ibere rimwe ngo yamaze si yabare yose eh
Yemyizerera abareyo feye mu Rwanda yatukanwe na Raul Shungu feye na Rusu abareyo feye na Rusu kwihabwa bakinyi mugiye gukina aho byazanwe na Raul Shungu wateguye byo bwa mbere mu bintu byose mu mupira wo mu Rwanda abareyo yabizanye abareyo oya no niwambira ko batabikoze ibyo abasifuzi ni gutegura match n'ikiyo abakinyi ntawagira kuba abasifuzi cyane sifura abanza soze ibintu by'umuntu wibere rimwe nyuma yuko yaduhabwiye nubwo wapfuye natubwire nuwibere rimwe ngo bimeze bi tubwire nawe barindwi bamanutse ejo bamanukanye na baraje imodoka yuzuye byose ku mpande zose ndayirusha preparation no serious sport ndayirusha preparation no serious sport hose bace yasejo ibyo ntabwo wapfa kubyemeza gusa none sinabihakana nakwarahuyereka nari nibaje mu nshuro zirindwi akaba nibura video yo yarayibonye Je suis un peu plus de temps. Nabakinnyi cyo gutegura abakinnyi ba adversaire aho ngaho ubundi niho bibiri bibira asigaye ubwo nuko uvuga iki abapfumu niba bakora koko kubabemera kuko hari n'abasenga bemera ko amasengesho ari bukore sibyo bose Bensporisi babikiri tegereje nama hirwe ya nyagasani nkuko yakwi tuyategereje ariko kuvuga ngo preparation tuyirimbe urumva kabizi neza nama hirwe ya nyagasani kubera kwiyambaza amasengesho nicyo mutegereje wonye wewe kwa kiki barusha wewe nuko kiki barusha ubiski barusha mara dufashe abarenganye ibintu nkibyo kwizera imana kishobora byose na utabyiza ashobora byose yuko agomba gupfa umuntu cyangwa umuntu ufite ibere rimwe kugira ngo kunutse inde match imana yo ariko wewe imana yo si urimo urakana ko Rayon Sports dukoresha ibikiza ariko wagiye ukaza byo kubishanga oya harya bamwita nde crise uyu nguyu muri Rayon Sports wari ubiki map washinzwe iki muri iyi icyo yarashinzwe umubona hese umubona ko neza icyo yarashinzwe muri iki abinvestiri yes abakoresha borboy bajyayo n'abakoresha bakoresha Subije nawe ari kuvuga ngo akora iki yakoraga muri Kiyovu bikanga ko akora iki yakoraga muri Kiyovu kandi ntabwo ari kubishinzwe urakibuza hanyuma boroboyi bajyayo arahembwa oya mapuwa icyo akora muri Reyo ubwo se akunda ikiyo siporo kugira ngo aza kwirukanka ntabwo ahembwa aya reka twanzure twakire umufana twamwakiriye asigaye amahirwe masa kumukira tujye kujya kumukina ariko mapuwa nawe ndashobora kubakosora uyu munsi cyane rwose ari ni Burundi yaragiye bana yakusanyije ibintu byose ari tayari ushaka gusohora n'ibintu bibiri mace yarayirangije arerekana ko Kiyovu yayivuyemo yari we cyangwa se na Kiyovu iramwereka ko twamurekuye ikintu cyiza nk'umuyovu kirashimishe cyane kuri hari ingingo hagiye haba impaka nyinshi yego uburyo yavuyemo bitana ba mwana uyu munsi araza kwerekana ko ari we wari uyigize hubwo ni mutsinda njyewe numutsinda n'abagatora ikipe afite ugeranyije na squad namutsinze gye natoreraho ukuntu ari uko n'ese ntago ari amutsinda eh ntago ari amutsinze ari ingingo Kiyovu yatsinze iyo ndo ya gwenda turavuga n'urundi deja yarahuye hari ukuntu uvuga uti afite n'intwaro wabyumva rega n'icyo twemwe tuvuga yurebye abayovu ahubwo batatsinze imatch cyabi kibazo ukurikije kuva mu izamu kugera imbere hari no kubanza no kwengo n'indi uri bubanzemo abasimburana ibi nabo ni ibikoko ntibyoroshye prediction sa ni yereje prediction rero wanikira igikorwa n'ose wowe uvuga ku giti cyawe prediction yanjye ni umupira abantu ntibaze kubinziza murakora prediction ntibihure cyangwa kabisa kabisa prediction rwose n'ikibazo gutsinda rero biyoroheye byoroshye wowe kare ahubwo oya wowe ushaka ibirayi babariye wavuga rero kuri rya rushanwa wavuga tro rya rushanwa rya made in Rwanda wavuga iya rwanda amaze gutsinda bibiri mutangira kwirya byagomba kuba na bitanu wagenda mugaruka hari ikintu kimwe nemera nemera ko ibyo by'abapfumu sinashize ku ruhande na by'abakinnyi nashidikanya ko ngiye umukinnyi ku mukinnyi yego ngiye kuri equipe nka abakinnyi kuvuga ngo
waguze kuko uyu munsi Lyon Sport bimo birayisaba ingufu ziri double gutsinda Kiyovu kubera ko irabizi neza ko ugiye umukinyi ku mukinyi Kiyovu yirusha abakinyi bose barahaguruka ni ukuvuga ngo n'impamvu nifata mu gupredictinga nuko nemeranya n'umutima wanjye ko Kiyovu irarusha rya abakinyi ariko nanone nkemera ngo umupira ugira izindi reality ibyo ngibyo ariko yavuze Regis arabivuze ugira izindi reality prediction yawe by'umupira sport ugiye kubyo kuvuga ngo mu kibuga irarusha Lyon Sport abakinyi hano dukuze no ubu no sigaye kuko nakubeshye cy'umuntu yavuye munsi nacyo kimwe ntayivujanye nago cyo ku Rwanda nka yemere nawe ta prediction yawe urabyemerewe prediction no ku kwitsinda yakuri kera cyane ko bizenda bite ko kwitsinda ko kwitsinda wewe umeze kwidekarara wera ati noneho uyu munsi we apariyo ya prediction n'umutima we n'amaranga mutima azi kugegurira eh nago ndi kubeshya rwose nago nabambeshye eh bivyo kubeshya byo nta kintu binamaze reka utumushimire prince